kuva kuri wa gatandatu mu karere ka Rubavu haberaga amashanwa yo ku rwego rw'igihugu ya volleyball ikinwa ku mucanga bita beach volleyball. Ni amashanwa yitabiriwe bishimishije dore ko n'amakipe yabatana mu giciro byombi yashije kwiyongera byanyije imyaka yatambutse. Nyuma y'imikino y'amajonjora yakinwa ku gatandatu kuri iki cyumweru hari hatahuye amadomifinale ndetse n'amafinale, imikino yose yari ibyo hijisho. Mu bakinnyi basanzwe baserukira u Rwanda, ikipe yarigizwe na Mutatsi Mpundu Denise na Nzayisenga Charlotte mu bakobwa yabiyambere itsinze ku mukino wa nyuma ya Grace Nigena na Kimanzanye Ernestine amaseta abiri ku busa. Naho mu bagabo, ikipe ya Olivier Ntagengwa ufatanye na Kavaro batsinze yarigizwe na Masizo na Kazingufu Olivier mu karere ka Rubavu amaseta abiri ku busa. Mu cyiciro cy'abakuze, ikipe ya Nyirimana Fidele na Inyasi y'abato itsinda ya Masumbuko na Kasime Julius amaseta nanone abiri ku busa. Mu gihe mu bagore, Jesse Udakubwimana na Nzitukuze Scholastica batsindaga Umutesi Marie Jose na Alice Iribagiza. Muri ibyiciro byose abagiye baba ba mbere bakaba bagiye bahembwa ibihumbi ijana na mirongo itanu, mu gihe aba kabiri bahembwaga envelope y'ibihumbi mirongo inani. Ku ikipe ya Denise Mutatsi Mpundu ndetse na Nzayisenga Charlotte bahora banahagararira u Rwanda mu mashanwa mpuzamahanga batangaje ibanga ryabo. Nuko tumenyeranye kandi duhuza umukino, tugerageza gukora bimwe mu kibuga byatuma tukabasha kubikosora. Iyo bipfuye ntabwo twitana ba mwana ngo tugakosora ibyo twishe. Umuyobozi wa Federasiyo ya Volleyball mu Rwanda Nkurunziza Gustave yatangaje ko intego bari bafite bategura amashanwa bamaze kwigeraho kugira ngo turebe forme z'abakinnyi, turebe uko abakinnyi bahagaze, bityo bijye bitworohera kuba twamenya ninde dushobora kuba twatoranya mu gihe dushaka gutoranya abahagarariye igihugu mu marushanwa mpuzamahanga atandukanye tuba tugomba kwitabira. Icyo ngicyo rero tuba twamaze kubona abakinnyi urwego bahagazeho. Umuyobozi muri Minisiteri ya Siporo n'Umuco ushinzwe gukurikirana impano z'abakiri bato Florent Habyarimana yavuze ko iri rushanwa risigiye igihugu abana baza kwikenwa kugira ngo bazakomereze aho bakuru babo bari bageze. Abakinnyi harimo abakinnyi batarengeje imyaka 17 bitabiriye irushanwa bwari ubwa mbere baje kandi bagaragaje ubuhanga, bivuze rero ko guhera umwaka utaha abo bakinnyi nabo bazakurikiranwa kugira ngo bazasimbure bakuru babo bagenda basaza. Ayo marushanwa yateye inkunga n'ikigega cy'ingoboka mu bwishingizi Special Guarantee Fund, akaba yahuje kandi akanashimisha imbaga y'abanyarwanda ndetse n'abandi bafana bavuye hirya no hino mu gihugu baje kwihera amaso y'imikino. Uyu ni Eric Kanamugire aturutse mu mujyi wa Kigali. Nabonye ibintu byinshi byiza, urabona urwego rwa Volleyball rwateye imbere, urabona ko harimo abasore, harimo n'inkumi b'abahanga mu by'ukuri baziboneka. Kuza kureba ino mikino ni byiza cyane, kandi none uretse no kuza kureba ino mikino no kuruhukira kuri aya mazi nabyo ni byiza. Buri gihe kumera umwaka usanga tumukinnyi w'intoki Volleyball itegura amashanwa ya beach volley abera hano ku Musenyi mu karere ka Rubavu. Umwihariko uyu mwaka ni uko ku mukino wa nyuma mu bakiri batoya harimo n'abasore bakomoka mu karere ka Rubavu bageze ku mukino wa nyuma kandi bakaba bakiri mu Rwanda. Jean Claude Kizera, Leta z'u Rwanda mu karere ka Rubavu.